Uribwe bwo oya ntabwo ba no sarenda kumanika amaboko ho ni ikizira kugeza kukuka kikanyuma ikitwa cyo imbeho bagisezire kera cyane kwihangana birenze ubwitonzi na discipline ku rwego rwo hejuru nibyo biranga aba basore n'inkumi basoje imyitozo yabo idasanzwe ku rwego rwo hejuru mu kigo cy'ishuri cy'urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora aricyo RCS training school iki kigo kabuhariwe mu gutanga imyitozo ya gisirikare giherereye